turabasuhuje bakunzi ba Ishuri TV, tunabaha ikaze, muradushyigikira bikadutera imbaraga, bigatuma natwe turushaho gusangira namwe ubumenyi bw'aho isi igeze muri iki gihe. Tudatinze, uyu munsi tugiye kureba isomo nk'uko mwabidusabye muri benshi, mutwere ku buryo waburoka abantu ntibagushyire muri gurupu utabibahereye uburenganzira. Muri application ya telefone yawe, fungura WhatsApp. Fungura WhatsApp, nurangiza gufungura WhatsApp urahita ubona ubutumwa ugenda wandikirana n'abandi, ariko ndagira ngo usabe ujya kutudomo dutatu hariya mu nguni. Nurangiza kujya kutudomo dutatu ujya handitse setting. Setting ni igenamiterere, ahantu hose uzabona ijambo setting aba ari igenamiterere y'icyo kintu, ni igenamiterere rya telefone, igenamiterere rya WhatsApp ndetse n'ibindi. Ujya handitse account, ujya handitse privacy. Privacy ni ukuvuga ni igenamiterere ry'umwanya w'ibanga kuri WhatsApp yawe, ari naho nyine turi buze gukumira rira abantu bagenda badushyira mu magroupe tutabibahereye uburenganzira. Reba handitse groups. Groups nubibona urabona nge mfite abantu 4,432 nakumiriye ko badashobora kunshyira muri groupe. Nawe rero ibi ni ibintu byoroshye kubikora. Hari amahitamo atatu bakubaza. Iyo wemeje hambere handitse ngo everyone, biba bivuze ko buri wese umuhaye uburenganzira bwo gushyira muri group. Iyo ugiye hari handitse ngo my contact, nabo ufitiye nimero gusa. Iyo ugiye handitse ngo my contact except, nabo ufitiye nimero uretse abangaba n'aba ugahitamo abantu runaka. Impamvu ngiye mwabonye ari 4,132 bose murabona ko bariho akavi ariko gatukura. Bivuze iki? Bivuze ngo muri bo nta n'umwe ushobora kunshyira muri groupe. Ahubwo iyo agiye kunshyira muri groupe bahita banyohereza message bambaza niba koko iyo groupe ari ingenzi ko nyijyamo. Buriya rero hari igihe umuntu agushyira muri groupe ariko nyine ugasanga iyo groupe nta kikumariye, ugasanga iyo groupe ntabwo washakaga kuyijyamo, ariko iyo utabashije kumukumira mbere y'igihe agushyiramo nyine atabashije no kukugisha inama. Nge rero iyo hariya unshyize muri groupe, iyo wamuborotse kuriya wabura borotse abantu bose, ushobora kuboroka bamwe wenda abandi ukabihorera. Hariya kuri turatuvi ugenda uhitamo ukurikije abo ushaka ko bazajya bagushyira muri groupe. Nta zindi step, nta handi hantu, nta zindi, nta kindi kintu bisaba, ni ukujya haranditse groups ubundi ukagira option cyangwa ukagira amahitamo amwe muri ari atatu maze kugusobanurira, noneho warangiza ugahitamo uburyo wowe wumva ushaka. Icyo gihe rero iyo ukumiriye abantu ko bagushyira muri groupe, bivuze ko uzajya agerageza kugushyira muri groupe bazajya bahita bakohereza message bakubaze ngo groupe yitwa gutya urashaka kuyijyamo cyangwa ntabyo ushaka. Nimwibagirwe kudushyigikira mukanda handitse subscribe, like ndetse mugire n'icyo mutubwira muri comment. Niba hari andi ma video mwifuza ko twababwira mubishyire muri comment, twebwe turi tayari kubisoma ndetse no gukurikiza ibyo mugenda nyine mudusaba. Kudushyigikira ni ibintu bidutera imbaraga natwe tugakora izindi video z'ubwenge zigiye zitandukanye. Nkwibutse ko hano ku Ishuri TV n'ubundi hari izindi video, urebe handitse video z'ubwenge ubundi ukomeze wirebere video zikungura ubumenyi. Murakoze cyane.